kuri mikoro hano i Washington muri kumwe nanjye Etienne Karekezi mbifurije noheri nziza n'umwaka mushya muhire muri isanga. Ni kiganiro muri isanga ku mateka y'u Rwanda kuri kudeta yabaye mu Rwanda mu 1973 ikuraho Repubulika ya mbere ya Perezida Yeriko Kayibanda yimika ya kabiri ya Perezida Juvenal Habyarimana. Iki ni kiganiro gisoza ibindi byose 21 umaze kumva. Umushinga w'ibiganiro watangiye mu kwezi kwa gatandatu umwaka wa 2015. Ni umuvandimwe twaganiye anyungura igitekerezo cy'amateka y'u Rwanda yuzuye amayobera n'ubushyamirane. Tuganira twagarutse cyane kuri iyi kudeta. Kuva ubwo hano ku Ijwi ry'Amerika twakoze ubushakashatsi kugeza asabye mugenzi wanjye Venuste Nshimiyimana kuwushyira mu bikorwa. Aha ndamushimira kuko yabyitwayemo neza. Mu ntangiriro ntitwari twiteze na gato ko tuzabona abantu bahagije, ariko kubera icyizere mwatugiriye mwatugannye muri benshi mutugeza ku bantu bamenye iby'iriya kudeta n'inkurikizi zayo ba hafi. Intego yacu yari ukwibutsa abatwumva ko ubuzima bw'umuntu bufite agaciro katagereranywa, bityo ko umuntu adakwiye kwicwa ngo azime azimire nk'aho atabayeho. Kwari ukwibutsa nk'uko intwari yo muri Amerika Pastor Martin Luther King yabishimangiye mu myaka za 60 ko igihe cyose umuntu yirengagije ikibi, ubugizi bwa nabi, ubwicanyi kandi abureba aba yifatanije n'uwabukoze. Umwe mu bigeze kutuganirira yabisobanuye neza agira ati upfuye agomba kuririrwa kandi akibukwa. Icyo twakunze kubasaba kenshi mu biganiro byacu bitandukanye ni ukwibaza muti ese ko numva ubwicanyi, ubugizi bwa nabi bwakorewe abandi, iyo binkorerwa bigakorerwa uwanjye, ubu mbavuga iki? Nari kubaho nte? Nari gutabaza Leta kandi ariyo yamemukiye? Iki kibazo bamwe muri mwe n'ubu mwakibaza. Kuri twe ku Ijwi ry'Amerika iki nicyo kibazo nyamukuru cy'ibiganiro. Nyuma y'icyo kibazo undi yakwibaza ati ese ko bimwe mu byabaye tubimenye hakorwa iki ngo abatuye isi bimakaze ubumuntu n'ubuzima, baririmbe urukundo n'umubano mu bantu? Mu yandi magambo aragira ati twakora iki ngo ururimi tuvugisha n'intoki twandikisha buri munota tubikoreshe ku neza yo kwiyunga no kwamagana se kibi aho kiva kikagera? Ikindi bamwe mu batwumva basigarana n'aya magambo y'umwe mu bakurikiye ibiganiro byacu nawe wiciwe ababyeyi agasigara ari incike mu yandi mateka y'u Rwanda, we yatwandikiye agira ati ndasaba mugenzi wanjye Geoffrey Mutagoma abibasomeye. Urubyaro rw'abakoze ikibi bari bakwiriye kuba abagabo n'abagore b'intwari, bagasaba ababyeyi babo gutanga ubuhamya kandi bagasaba imbabazi badaca ku ruhande badakebakeba. Ikindi ni imyitwarire n'ubugwaneza bikwiye ku rubyiruko, cyane cyane ku bana b'abayobozi. Bakwiye kwigira ku mateka twereka ibibi bikorwa bikagira ingaruka z'igihe kirekire. Urakoze Geoffrey Mutagoma. Nk'uko mubyumvise uyu we ntagarukira ku bazize kudeta yakuyeho Perezida Yeriko Kayibanda gusa, ahubwo aravuga no kubagize n'abagiriwe ubwicanyi mu mateka yose igihe cyose n'ahantu hose ku Rwanda. By'umwihariko twahera kuri kudeta yo ku Rucunshu yabaye mu mwaka w'1897 kugeza n'ubu. Tugarutse kuri ayo mateka yose, mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana uyu munsi yatumiye badufasha gusesengura no kureba icyo ibi biganiro byaba dusigiye. Venuste, mikoroni yawe. Urakoze cyane Etienne Karekezi. Mu kiganiro cy'uyu munsi turarebera hamwe amasomo twakwiye mu biganiro 21 twabagejejeho. Murisanga ni ikiganiro cy'Ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Mu Kinyarwanda baravuga ngo akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure.
nyuma y'ibi biganiro niki tuzajyana mu mwaka mushya dutegereje nibiki byakozwe bidakwiye bitagomba kongera kubaho kugira ngo ibintu bijye imbere. Abatumire bacu ni mwarimu François Xavier Gasimba Munezero yigishaga indimi n'ubuvanganzo muri Kaminuza y'u Rwanda, n'umwanditsi uzwi cyane mu gitabo Isiharusahuzi, yabonye ibihembo bine by'ubwanditsi mu rwego mpuzamahanga. Ni umuharanizi w'uburenganzira bwa kiremwa muntu, ayobora amahugurwa yo kwimakaza umuco n'amahoro n'imishinga y'iterambere ari mu Rwanda. Bwana Gasimba François Xavier Munezero, kazi neza kuri Radio America. Urakoze Veniste, kandi ndasuhuza arabo tujyana ikiganiro cyangwa batwumva. Urakoze cyane. Undi mutumire ni Clarisse Kayisire Mukunde Nte, ni umunyarwanda kazi ni mpuguke mu mihindukire y'ibihe, atuye mu mujyi wa Ottawa Gatineau, akurikiranira hafi ibibera mu Rwanda. Clarisse Kayisire Mukunde Nte, kazi neza kuri Radio America. Ndagushimiye Venusti, hanyuma ndasuhuza kandi nabo turi kumwe mu kiganiro n'abandi bose batumva kuri Radio Ijwi rya Amerika. Murakoze. Undi mutumire ni Jean-Jacques Bosco, umusesenguzi w'ibyaha by'ubugome n'uko bikorwa, atuye mu mujyi wa Vancouver muri Canada. Ikaze ku Ijwi rya Amerika. Ndagusuhuje cyane kandi suje nabo turi kumwe muri iki kiganiro, nkaba kandi suza n'abanyarwanda. Urakoze. Urakoze. Umutumire wundi ni mwarimu Josias Mujanga, yigisha muri Kaminuza y'i Montréal, n'umwanditsi w'ibitabo. Mu bitabo byinshi yanditse harimo Les récits fondateurs du drame rwandais. N'abatindiye rero, reka dutangire. Abatumire bacu mwabumvise, n'ayahe masomo twavana mu gice cya mbere ikibiganiro? Reka mpere kuri wowe mwarimu Josias Semujanga. Isomo rya mbere abantu twakuramo kuri ge ni ukubanza tukamenya igituma Habyarimana yishe abantu bangana kuriya bakoranye burungano rwe kandi batamurwanya kuko yari yabanesheje. Muri iki biganiro abantu benshi babizanye mu buryo bita morale, point de vue morale. Ibi bya mama wararaye by'abantu b'abasivili nkatwe batazi iby'ubutegetsi, biriya bintu abatanze ubuhamya bose berekanye ko Habyarimana yabikoze, yabigambiriye kandi abikora afite umugambi wa politiki. Ariko ndagira ngo twumvikane neza, twibukije kenshi ko ubuhamya butanzwe ari ukuri kukuvuze. Kuba bapfuye baraguye mu maboko ya leta, ibyo byaragaragaye. Twumvise nabo bakuranye bavuga ko ari we wagombye kubibazwa, ariko ntabwo ahari ngo yisubirize. Ikibazo cyanjye ntabwo ari icyo kureba. Iyo wiga uko leta zikora uhera ku byo zivuga, kuko leta yose buriya kugira ngo igeho ikore uyita ingoma, uyitwa intwaro, uyita regime, ibanza kuvuga umwanzi. Habyarimana agiye ku ngoma yavuze ko umwanzi ari Abatutsi n'Abanyagitarama bikanyije ibya revolution yabaye 1959. Kubera iki? Icyo yashakaga ni ugushyiraho politike yise y'ubumwe n'ubwiyunge ishingiye ku moko n'uturere, kugira ngo yitandukanye n'andi matwara yariho mbere ya Parmehutu yavugaga ko umwanzi ari Umututsi. Kubera iki? Kubera ko leta zose ku isi kugira ngo ijye kujyaho ibanza kuvuga umwanzi w'igihugu. Hari umwanditsi ngira ngo Profeseri Gasimba yanyibutsa yitwa John Austin, yanditse igitabo benshi bagenderaho bose. Icyo gitabo cyitwa ngo Quand dire c'est faire, ugereranyije mu Kinyarwanda avuga uti imvugo niyo ngiro. Kugira ngo umenye amatwara ya leta wumve ibyo ivuga, umwanzi ivuga niyo yerekana uburyo izakora. Habyarimana nawe rero yishe bariya basangirangendo bakuranye kuko barangana neza urebye imyaka yabo, ntabwo rero ari gukora kudeta atavuze undi murongo wa politike mushya. Urakoze cyane kuri ibyo bisobanuro uduhaye, kugira ngo tubyumve neza uko tugenda tuzamuka. Dufite umusesenguzi w'ibyaha by'ubugome n'uko bikorwa, uwo ni Jean-Jacques Bosco. Jean-Jacques Bosco, uhereye ku byo Professeur Semujanga avuze, usanga ibyakozwe mu Rwanda byagombye kwitwa iki
wowe uhereye ku busishenguzi bwawe umuhereye ku kibazo cya nyuma ubajije yenda sicyo nashaka kuvuga ariko reka nkivuge ubundi uko nakurikira ibiganiro byose kiriya kibazo cya kudeta n'abantu babashije kwicwa nagikozeho ubushakashatsi nagikozeho n'ibiganiro bine iyo leta ifashe abenegihugu baba abategetsi baba abasirikari baba abantu basanzwe rubanda rugufi ikabahagarika ikabafunga ikabica nta bucamanza bubaye busesuye kandi ugasanga yenda hari ikintu bajije baturuka mu karere kamwe tugita ibyo twita ni terorisme ya leta kwica abanyagihugu ubajije ko hari ikintu wabaketseho yenda bari bashatse gukora cyangiriza ubusugire bw'igihugu ni icyaha rero gihanwa nkuko ari icyaha tubivuze nicyo nasubiza rero icyo ushatse kuvuga Clarisse Mukunde nte umaze kumva ibyo professeur Semujanga avuze nibyo Jean-Jacques Bosco yongiyeho sinzi niba mubibona kimwe wowe ubonute ifatwa nifungwa niyicwa ry'abari abanyapolitiki Je cyo navuga nanjye ndabibona kimwe nabo ikintu cy'ambere nibaza buri gihe maze kumva bira biganiro ndanagushimira cyane kubera ko mwabizanye abantu bakabyumva nibajije nti bari abantu bira Semujanga yavuze ko yamaze gufata ubutegetsi babiciye kugira aho babaza imiryango yabo nkuko wari wabanje kwibaza bwa mbere isomo cyane cyane nge nakuramo nirihe hari ukuntu buri gihe habaye ibintu nka biriya abantu donko abantu bica abandi ikintu cya mbere bakora ni gukora uko bashoboye cyane cyane bafite ubutegetsi bakora uko bashoboye ngo ibyo bintu byo kuvugwa ngo abantu bibagirane kuko nibo bafite ubutegetsi donko ndabita ribuho abandi nka bita victime ugasanga igishishikaje ni ukuzimangatanya ni ukwibagiza ibimaze kuba ikintu nshimira ijwi rya Amerika ni uko ryahaye umwihariko abona kutari victime ni naryo somo nakura muri biriya byose byabaye igihe cyose habaye ibintu byo kwicana abantu bibagirwa abagiriwe ibyago iyo wishe umuntu umwe uburyo uba wishe umuryango wose twarabyumvise ukuntu abana babo n'abapfakazi bagiye bagira ibibazo byinshi cyane ubukoze no ku nshuti zabo ubukoze no ku miryango yabo ya kure ubukoze no ku banyarwanda bose aribyo byanatugejeje akenshi nta n'amasomo twagiye dukura mu bintu byagiye biba kubona cyo kiganiro mwaragikoze mugaha ijambo aba victime bimaze imyaka mirongo inirenga ni ikintu cyiza cyane ni naryo somo abanyarwanda bose bari bakwiye gukura mu kintu cyitwa kwica umuntu iyo wishe umuntu ni ibintu bibi ubukoze kubera ko nyuma yaho ntabwo byibagirana kandi twarabyumvise ukuntu byagiye bigenda Professeur Gasimba François Xavier Munezero usanga ari rihe somo twavana muri kiriya gice cya mbere cy'ibi biganiro urakoze cyane Viniste ndagira ngo mbere ya byose dukomeze tuzirikane ko aya masomo yose yagombye gusanganira ku cyifuzo watanze cy'uko uyu mwaka utaha watubera umwanya wo kubaka u Rwanda rwiza twese abanyarwanda dufatanyije twagira n'Imana tukabona inkunga y'amahanga ariko mbere na mbere nitwebwe bibazwa hari isomo rya mbere gyewe mvana muri mu riri yafungwa niyicwa ruzo ikinzira karengane ahanini zakomokaga mu karere ka Gitarama nuko iyo tuvuga Habyarimana wari uyoboye ingoma yishe bari abantu twibagirwa ko Habyarimana ari umunyarwanda wavutse mu Rwanda rufite umuco wa politiki umuco mubi professeur Sebujanga yakoze kuba yatujyanye no mu mahanga duhingiro ariko je ntago ndi buje mu mahanga ndagerageza kushingira kubyo niboneye no kubyo numva no kubyo ntekereza nshingiye ku mibereho no ku mibanire y'abanyarwanda ndatekereza ko kuva kera abategetsi b'u Rwanda kuva ku bami ku republika ya kabiri ni Habyarimana abategetsi usanga baryoherwa no kwica abo bikanga babikanga ku mpamvu zumvikana cyangwa zitumvikana ariko hanini ni ukubera ubwoba u Rwanda rwagize akaga ko kuyoborwa na
n'abakuru b'ibihugu kuva kera barangwaga n'ubwoba abami bagendaga bica abantu ngo baragura igihugu bakabashahura bakabashinyagurira ndetse nk'umwami Rwabugiri uzi ko yishe nabe n'abagore be hanyuma tugeze kuri Repubulika iriya yaheritswe ya Kayibanda nawe ntabwo yatanzwe mu kwikiza abo yikangaga akega bikanga yuko bafatanyije n'inyenzi cyangwa se abikanga kuzindi mpamvu ariko ubutegetsi bwe simbivuga cyane kuko ntabwo mbuzi nari nkiri umwana mutoya gusa icyo navuga ngeze kuri iyi Repubulika ya kabiri nagize umwanya wo gukoraho inyandiko natanze mu nama yigaga ku mateka y'u Rwanda iriya kudeta yo muri 73 yabanjijwe n'imvururu nanjye niboneraga ariko icyo navuga nuko iriya kudeta yakozwe n'umunyabwoba agena iryo somo mvanamo twagize akaga u Rwanda rwagize akaga buri gihe bwo kuyoborwa n'abanyabwoba bikanga abandi bantu cyane cyane abo bavuga yuko bakomeye ari abasirikari cyangwa se ari abanyapolitiki wakozwe n'umunyabwoba rero wakoze uko ashoboye kugira ngo yikize badashaka kandi yifashisha n'abandi banyabwoba bariya ngo ni abakamarade bo kuwa gatanu Nyakanga bariya bose naburebye ukuntu bitwaye kuko ibyo Venusi ndabivuga kubera ko igihe habaye amabi nkariya hakaburu umuntu ugira gutya ngo avuga ati oya ibyo ntabwo ari byo ahubwo bose bashimishijwe n'uko bavuzwe mu itangazo rya ryari izinde mu gihe bahembwaga bahabwa ibintu ibya mirenge nibwo bari mu kwica urubozo n'ukuri ijwi rya Amerika ryarakoze gusesengura biriya bintu nubwo hari hashize igihe kirekire ariko byatweretse ko dukwiye kuvoma muri aya mateka yacu muri aya mateka y'ubwicanyi tukavomamo amasomo yo kugira ngo twubake u Rwanda rwiza u Rwanda twese twisangamo reka ne kuvuga byinshi ariko ngusabe Venusi ukomeze tugende tugusha kuri iriya ntego kuri iriya ngingo yo kugira ngo twubake u Rwanda rudushimishije twese aho kugira ngo tugume muri uriya murongo w'ubukome w'ubutegetsi bugenda bwikiza abo budashaka ruriya rugero rwo muri 73 bose ni urugero rukomeye cyane n'urugero rukwiye kuduha amasomo murakoze reka noneho twumve icyo Clarisse Mukundente yabitekerezaho Mukundente wowe uvuga iki ku muco wo kudahana usa n'uwimakajwe mu Rwanda imyaka igasimburana abantu bicwa ababimenye bakaruca bakarumira imirambo yabo ntiboneke uwo muco wo kutubaha ikiremwa muntu ubona wacika ute ikintu mbona uyu muco ugomba gucika kuko iyo nkurikije amateka ndahera muri za rucunshu kugiye muri za rucunshu abantu barishe muri 59 abantu barica santrize turo tuvuga abantu barica tugera muri 90 na za 94 na nyuma ya 94 abantu baricwa uyu muco ugomba kurangira kuko ntabwo iyo ubona umuntu abona bigize mu 2000 u Rwanda ruzwi mu kwica gusa ni ibintu bibabaje cyane ikindi kibabaje cyane n'impamvu bihora biba nukubera ko nibyo nta na rimwe yuhere doko ndahera muri iyo myaka yose mvuze nta na rimwe abantu bakoze ubwo bwicanyi bigeze bahanwa nta na rimwe abantu biciwe the victim bigeze bahabwa umwanya wabo ngo bahambe abantu babo kandi mu kinyarwanda tuzi ukuntu guhamba umuntu aranagusura turabizi neza ko n'umwanzi wawe iyo wapfushije aza kugusura iyo ugize impanuka y'imodoka cyangwa ukarwara abantu baza kugusura bakagufata mu mugongo ibaze kukwicira none umuntu akakwicira akavuga ngo ntuvuge ntukome ntunababare udafite n'uburenganzira bwo kurira nicyo kintu kibabaje cyane ibintu bigomba gucika kuko nibitacika ubu ngubu n'abana bacu bazabibamo kandi byaba biteye agahinda none wavuze uti abo bantu batigeze
bana baherekiza ngo bahambe babayicyubahiro ntekereza ko muri bari abantu bo muri donc muri 1973 bishwe na nyuma yaho hashobora kuba hari ahantu hari imva ahantu quelque part mu Rwanda abo bantu bahambye eske bafite uburenganzira bwo kujya kuhashyira indabo bakajya kwa nta nuwo bakurenganzira undi ni ibintu bagombaga gukora nta muntu numwe ushobora kugomba kubuza uwundi kuririra ababyeyi be cyangwa kujya kubahamba ngo baherekeze niyo mpamvu ushimira cyane ijwi rya Amerika kubona mwarahaye abo bantu nyuma y'imyaka 40 n'ingahe mukaba ijambo n'ubu ngubu ikindi kintu cyari gikwiye gukurikiraho kugira ngo barangize guherekeza abantu babo no kubibuka ni ukumenya aho abantu babo baguye nimba hanahari bakagira uburenganzira bwo kuhajya bakashyira indambo bakabunamira byabana ngombwa bakahubakira urwibutso nimba hahari ku buryo abo bantu bajya bahora bibuka ndumva byaba ari ikintu cyiza cyane cyatuma ni naho njye mvuga iyo bavuze ngo ubumwe n'ubwiyunge ni ukubanza kuvuga ni uguha umwanya abiciwe bakavuga noneho nta nubwo ngira ngo hashize imyaka 40 ntabwo umuntu yavuga ngo bazabona ubutabera nta nubwo sinzi nimba ari nacyo kintu baba babyifuje nabyo ni uburenganzira bwabo kubisaba nta n'umuntu wundi ugomba kubuza uburenganzira umuntu wiciwe kutasaba ubutabera ariko nyuma yaho ntabwo twaba turi mu bintu bya vengeance ijambo byo kwihorera kugira ngo sinacyo bashaka donc ikintu cyiza ni ukubaha umwanya noneho n'isomo ryavamo ku bantu hari abantu babikoze bakiriho hari abazi aho abo bantu bari ni ukubabwira ati abantu banyu barahangaha hakaba ikintu cyo kwiyunga abantu bavuze umwanya ntabwo ari uwo kugira ngo umuntu akundane ababikoze ko byarabaye ni umwanya wo guha ijambo abiciwe noneho ahubwo kuva icyo gihe umuntu abahaye ijambo noneho umuntu akabona bamaze kuvuga bati barahangaha twibuka abacu tuhashyize indabo urwibutsa naha noneho na ba bandi bagafata isomo bati ibintu bigomba guhagarara ntagire umuntu wese wica umuntu akamenya ko bidashobora guhagararira aho ngaho. Jean-Jacques Bosco, wumvise abantu batanga ubuhamya muri iki kiganiro, ubuhamya bwerekeranye naho abanyapolitiki bashyinguwe, usanga baratanze amakuru ahagije, hari isomo twavana muri iyo myitwarire yo kugundira amakuru uhereye ku byo wumvise. Urakoze Veniste, yewe icyo numvise ku bantu bagiye batanga ibitekerezo n'ubuhamya ku byo wumvise, hari abagize icyo babwira abantu yera navuga nka Colonel Simba yatanze amakuru ndetse na Muzehe Sebatware yatanze amakuru ngo ni ingero ntanga ariko hari n'abandi nkeka ko bagoretse ururimi bakatubwira ibintu batagombye kuvuga byari bike cyane cyangwa se bageragezaga nko kumva ko ntabyo bigeze bumva cyangwa se babyumvise nka rubanda rwa giseseka. Njye nkaba nibwira ko kubera ko byagiye hagaragara kandi ndabashima ijwi rya Amerika mwakoze akazi keza ko kureba uko amateka y'abanyarwanda cyane cyane aya ngaya ya kudata yo muri 1973 amaze imyaka 47 nkaba nkeka ko mwakoze imbarutso ku buryo nibwira ko ahubwo abo bantu batweretse ko ibintu nibijya mu buryo ndavuga abiciwe cyangwa se ababuze ababo n'ababibonye ko kuvuze ngo abantu ngo nabishe ntabwo bakwemerera kuza yenda mu biganiro nge niko nabivuga nkeka ko ahubwo byakoze urufunguzo ku buryo yenda ahubwo amakuru azaboneka ari menshi nkibuka ko na Burasa yavuze ati hari abantu babuze ababo hari natwe yenda twakoraga muri za leta dukora amaperereza tubona bamwe twumva uko byagenze ati nge nanakwitabira n'ibyo biganiro cyangwa se abantu bakareba aho ukuntu basasa inzobe ku buryo naba biciwe nk'uko Clarisse yabivuze naba batubanjirije ugasanga ariho ubwiyunge bugiye gutangirira aho kuvuga ngo ibi bintu mwakoze ku ijwi rya Amerika ngo bije igihe kitari ngombwa nge numva ahubwo iyo mvugo ariyo gukomeza kwimakaza umuco mubi twakomeje gukuriramo nk'uko abari abaprofeseri bombi ari Gasimba ari na Semujanga babivuze ko ubutegetsi bwo mu Rwanda akenshi buba ari ubw'umuntu umwe w'umunyagitugu bukaba ari ubutegetsi budashingiye ku burenganzira bw'ikiremwamuntu bukaba ari ubutegetsi bushingiye ku karere bukaba ari ubutegetsi bushingiye ku itsinda rimwe yenda rizanamo amashumi yabo icyo ngicyo rero nicyo gifite ni wa muco wabajije ute se uwo muco wacika ute muco wacika ari uko
habonetse ubutegetsi bwa rubanda guhariza ikirenga uburenganzira bw'ikiremwa muntu budashingiye ku muntu umwe twita umuntu yenda ugitugu kandi budashingiye ku karere utanashingiye no kugatsiko urebye muri makeya ndakeka kwa nkuko nasubiza ikibazo bwarumbashije. Urakoze Jean-Jacques Bosco ukomeje kubyiyunge na Clarisse Kayisire yaramaze kuri komozaho iryo jambo. Reka nsubire kuri mwarimu Gasimba François Saveri, kubana ubwiyunge byashoboka gute abantu batabanje kumenya ibyabaye n'icyabiteye? Mbese kumenya amateka byafasha bite mu kubaka igihugu cyubaha ubuzima bwa muntu? Urakoze cyane. Amateka kuyamenya ni ngombwa, ariko ndagira ngo ngire ibintu nka bitatu mvuga by'amasomo tuvana muri aya mateka. Ndagira ngo mpereye ku cyo Professor Sebujanga yavuze ati kuki byabaye, kuki icyo kibazo abantu nibatagisubiza wenda no kwiyunga kubana neza bizaruhanya, kuko mu Kinyarwanda baravuga ngo ibuye ryagaragaye ntibarikishe isuka. Ariko iryo buye nubwo ryagaragaye riracyica isuka, kuko abanyarwanda baracyafite wa mutima bavanye mu mateka. Mwarimu Gasimba, reka nsubire gato kuri mugenzi wawe Josias Semujanga. Nkawe wize imibereho n'imibanire y'abantu, kuki abafite amakuru ku mahano aba yabaye abantu bishwe bayabika ntibayatange? Kuki abantu bahishira ikibi? Hakorwa iki kugira ngo ibintu bihinduke? Navuga ibintu bibiri bitatu. Icya mbere, hari umugani wo mu Gifaransa nagereranya uvuga gutya ngo igihugu kigira abayobozi gikwiye, bivuze ngo abaturage bemera. Abanyarwanda uko ugereranije mu mvugo yabo, uko abantu bavuga ni nabyo baba bemera. Muri anthropologie culturelle, mu myumvire yabo y'ubutegetsi, baracyari mu myumvire ni ibisanzwe, ariko nta suguci nk'amaboko kubivuga. Baracyafite imyumvire y'ubutegetsi bwabo ni ya cyami. Mu Rwanda, amateka y'u Rwanda niho buri myaka 10 cyangwa 15 abo bita intiti basubiranamo bakamarana. Hanyuma ariko abanyarwanda bakagira undi mugani uvuga ngo ngo nikubise mukebe uyirenze urugo. Ibintu byabaye 1959 na 1963 cyane bariya bishwe muri 1973 bari bahari ntacyo bavuze. Icya gatatu nshaka kugeraho ni ibintu umupasiteri w'umudage yigeze kuvuga kuri Hitler, yitwaga Niemüller yahoraga afungwa na Hitler kuko atemeraga ibya Hitler n'abanazi. Aravuga ati ubwa mbere bafunze abakomunisti, sindi umukomunisti nk'ibindeba, bafunga abasosiyalisti, ati sindi umusosiyalisti nk'ibindeba, bita abayahudi, ati sindi umuyahudi nk'ibindeba. Bamugezeho ati ntawari usigaye ngo ntabare, kuko inkoni ikubise mukeba uyirenze urugo. Abanyarwanda bakwiye gufata uyu mugani bakawugira uwabo bakawugarukaho. Duhereye ku byo Semujanga avuze, ni irihe somo twakura kuri iyo myitwarire isa n'iya Niemüller? Kubona abantu bicwa, ababizi ntibakome, abiciwe ntibavuge. Jean-Jacques Bosco, wowe usesengura ibyaha by'ubugome n'ikibutera, ijambo ni ryawe. Ndakeka ko mukanya Professor Gasimba yavuze ati Habyarimana yarafite ikintu cyo kwikanga n'ubwoba. Ngewe noneho na Professor Semujanga aravuga ati na Kayibanda hari abaraderi bapfuye mu kubera ubwoba cyangwa se ibindi bintu. Ngewe uko mbihuza ndavuga ntabwo si n'ubwoba, ahubwo ni ukutareba kure. Abanyarwanda dufite ikibazo cy'uko iyo tureba ubutegetsi ntabwo tureba kure ngo niba hari abantu twishe cyangwa se tugiriye nabi ko bitazatugiraho ingaruka, tureba mu gihe gitoya, ni ukubera ko tutareba kure. Ikindi cya kabiri Professor Gasimba yavuze ati ntabwo byumvikana ukuntu bakoze kudeta hakazaho bita reka mahade du 5 juillet 2011 s'il vous plaît. Habyarimana niwe muntu wasigaye ari wenyine uyoboye abataragiye kuba ba directeur yenda b'ibigo bishinzwe ibishyimbo cyangwa ibijumba, bavuye mu gisirikari asigara wenyine. Iyo umuntu rero yari kumwe n'abantu 11 agasigara wenyine, ntawe umubaza aho babandi bahiritse ku butegetsi babashyize
ari wowe nyubyikorera abikora uko ashatse muri makeya urebye responsabilité nyinshi nka 90% ziri kuri Habyarimana kwica bari abantu noneho bano bakamarade 11 nabo bafite responsabilité collective iyo turimo ubu ngubu tubivugana ugasanga ibyo seru bugavuga Colonel Simba ntibitura we agomba kuba atayitabira ibiganiro ariko yagomye no kubizamo usanga abo bantu basa nkaho bazambabarira usanga bari nk'abacakara cyangwa se abagaragu b'umuntu umwe bazambabari ntabwo mbasuzuguye ariko imyitwarire yabo bavuga ngo ni Habyarimana gusa ntitwari tubizi kandi twe tuzi ko ari bo bafashe ubutegetsi kwa 11 bakayobora hafi amezi abiri araba minisitiri n'ibiki byose ahangaha ni cyakintu nita ko abanyarwanda bagizwe n'abantu b'inkomamashyi ntabwo wakumva ko abantu 56 bapfa muri bano bakoroneri 11 n'ubu batubwira bakatubwira ngo ntabwo twari tubizi ngo twabyizeho rimwe gusa mu nama y'abakamarade ngwini ngo twumvaga Habyarimana iri mu nama ngiye kubivuga uko byakabaye ngo narize inde noneho wanabishungura ku munota wa nyuma ugasanga nk'uko uriya mugabo bizindori yabivuze ubushize ugasanga ahubwo bagiye gufunga abantu ministeri yari bashinzwe y'ubucamanza barayirukanye izindi nzego zashobora kubijyamo barazirukanye usanga gereza arasigaye irindwa na Habyarimana narizinde n'abantu mu iperereza iyo mbivuze gutya abantu bararakara cyangwa se bakavuga bati uriya muhungu abikubise ku mutwe arabimenye n'inyundo ntabwo aribyo nuko uko mwakoze ibiganiro uko twabikurikiye n'icyo gihe natohoyemo n'icyo n'abandi bumvise ubu tuvugane rero nkeka ko mwakoze urubuga rwiza wavuze ngo mbese ngo byarangira bite n'ubu turimo kuvugana ni uburyo bwo kurangiza ibi bintu by'ubukoma mashyi abanyarwanda babayemo badashobora kuvuga ibintu bisanzuye ngo kugira ngo baramire imbehe cyangwa se baramire akarere kabo cyangwa baramire inshuti zabo natinze gato ariko ndahagaritse urakoze cyane Jean-Jacques Bosco uravuga ko hari abantu basangiye uruhare mu byabaye ndahera kuri mwarimu Gasimba mbere yo kujya kuri Kayisire mu Kundente Professeur Gasimba ukuca abantu bahitamo kwisungana mu bikorwa bibi ngira ngo nanahera no kubyo Bosco yavugaga igihe abantu ari nk'amashyi bakomera amashyi umuyobozi utavuguruzwa nta kuntu babura kwisungana mu bikorwa bibi byo kwica mu bikorwa bibi byo gushinyagura mu bikorwa bibi by'akarengane muri rusange kuba abanyarwanda ari nk'amashyi bitwara nk'inturumyi bitwara nk'abasamazi ibyo ngibyo bituma iyo bashishikarijwe ubugizi bwa nabi babwitabira ku buryo bworoshye urwego baba bariho rwose rero tugarutse kuri kuri Repubulika ya kabiri no kureba ukuntu ibyakozwe twagerageza kubi kubiganiraho tukabisesengura noneho hakaba no kubabarirana kuko abantu ntibakwiyunga batababariranye ndagira ngo wenda ngeze nkubakurira inzira ku murima igihe cyose abantu badahunjwe n'umunzi uwo nakwita umunzi umuyobozi urangwa n'ibi bintu bikurikira kuko nibyo twabuze kuri Kayibanda tunabibura kuri Habyarimana noneho bidushora muri kariya kaga u Rwanda rwagize buriya rero nuko abantu baba badashaka kubyemera ariko ubundi buriya Habyarimana yifashishaga rizinde kuko nta ngoma y'igitugu itagira umuhotozi yifashishaga rizinde kugira ngo amukize abo yikanga yuko bashobora kuzamubangamira mu butegetsi bwe ndumva nagarukira aho ngaho kubera yuko ari amasomo tugomba kuvanamo ariko icyaduha amahirwe tukajya duhura ku rwego urwo ari rwo rwose dushaka umuntu utunga umuntu duhuriraho umuntu wemera kuvuguruzwa umuntu wemera kuganira umuntu wemera gusangira n'abandi ubuyobozi umuntu wemera ukuri umuntu utemera urupfu kandi azi ko abana narwo murakoze
tugeze kuri Kayisire Mukunde nte nirihe somo twavana ku myitwarire y'abahitamo ukwisungana n'abakoze ikibi aho ukwamaganira kure ibintu bibangamira uburenganzira bwa kiremwa muntu urakoze nanone Venusti ikintu nabonye y'abantu bafashe ubutegetsi ubwo nanone ndahera kuva kera kugeza n'iki gihe buri gihe abantu bafata ubutegetsi ikintu cya mbere babanza gukora n'iki uwo ari we wese arabanza agashyiraho ashyiraho ingabo ze ingabo kugira ngo zibe ingabo z'igihugu zikaba ingabo z'uwo muntu no kugira ngo zirinde ubutegetsi bwe hanyuma iyo amaze gushyiraho ingabo ze ashyiraho asaka n'abantu bamukikije barinde ubwo butegetsi bwe ubwo baturuka wenda nimba ari abantu bavuye ahantu hamwe bavuye mu karere kamwe bava mu bwoko bumwe bava mu muryango umwe akaba aribo yishyira iruhande agakunda kubaha ahantu henshi hakomeye mu byerekeye ubukungu akaba ariho abashyira mu byerekeye ibyo kureba abaturage nabyo nakwita ubutegetsi nka kwa kundi habaga minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ahari abayobozi kuva hasi kugera hejuru akagenda hashyira abantu be n'abantu bene wabo noneho ikindi kintu akora agafata n'ibyo nakwita elite mu gihugu nabo akagerageza kubashyira mu gice cye niyo mpamvu uzivuga ngo abantu bize ngo bigenda gute kugira ngo ari nabo bagiraho bakamarana ni nabo batera imvuru nta muturage wo mu giturage wirirwa wihingira buri munsi ujyuza mu mvururu imvururu buri gihe ziterwa n'abategetsi noneho bakabifashishwamo na elite nkubwo bakwica nk'abantu b'abantu bari muri elite donc basanzwe nibo ba mbere bavuga ngo muceceke nibo ba mbere bavuga ngo hari abantu bajya bavuga ngo nta ngoma ngo oya ngo nta urwana n'ingoma iryo jambo nararyumvise ryaransekeje kuvuga ngo kugeza n'ubu baravuga ngo nta urwana n'ingoma uribaza muri muri mwaka turimo umuntu akakubwira ati habaye iki n'iki kera n'akarengane umuntu akakubwira ngo nta urwana n'ingoma ariko se Kayisire Mukunde nte ingoma yagombye kubuza abafite amakuru yo muri 73 kwitakiriho ukuki abantu badatobora ngo bavuge nkeka ko impamvu irumvikana cyane hari igihe babiceceka kubera ko babikoze nabo bari bari mu babikoze hari igihe babiceceka kubera ko bari guhishira babikoze impamvu babahishira n'ukubera iki n'ukubera ko baturuka ahantu hamwe ndaguha nk'urugero niba nk'abo bantu abantu bishi bariya n'abantu baturukaga mu majyaruguru nabo baravuga ati tujye kuvuga ngo n'uyu wise maze dutange mwene wacu hari n'ikindi kintu batinya ko uwo mwene wabo avuga ati biriya bintu urabivugira iki nta kindi kintu abayanga njye kuvuga mu gifaransa kuko ndi kuburi ingaruka nibyo nashakaga consequence ingaruka abayanga ingaruka byamugiraho yaba kuri we yaba ku muryango we yaba ku nshuti yaba muri gitsi ko abagikibwa mwibuke mu banyarwanda hari ikintu cyitwa kuba danze ngurupe ni ikintu gikomeye cyane ni nayo mpamvu uvuga ngo abantu batiteranya kuki iryo jambo ngo umuntu ngo sishaka kwiteranya kubera iki n'ubwoba afite ibyo nabirebye none amahano azabaho abantu bapfe abantu bavuye ngo ntibiteranya ntibatanga amakuru niyo mpamvu twoze tuvuga ibi bintu bigomba kurangira iyo urebye igihe tugezemo tumaze imyaka irenga 60 abanyarwanda bicana bizasaba ko hagira abantu bagira ubutwari ntabwo byumvikana ukuntu abo bana bamaze iyo myaka yose hari abantu babizi abantu bagaceceka ibi biganiro byawe naho zisoma amagambo yabivuyeho abantu bavugaga ngo ukize barakubwiraga ngo uriho urateranya abantu ngo uriho urateranya ngo usubiye inyuma ngo uzanye inzangano ntabwo uzanye inzangano hari abantu bababaye bamaze imyaka abo bantu bavuga ngo ugaruye inzangano ngo hagiye ngo ni ugusubira inyuma ni ukubera iki bariho bararwana kugira ngo ababigizemo uruhare inshuti zabo bene wabo bitabagarukaho ikindi kandi icyo gihe ni ukwikunda kuko urapfukirana umuntu wababaye ceceka ureke bisohoke nimba hari icyo wafashamo bifashemo ariko reka umuntu warenganye umuntu w'umuvictime avuge ni nacyo nanyone nongera kubashimira nanone ko mwahaye urubuga victime bakavuga ni nayo mpamvu bafite ibyaho bikanabagaruka aho kugira ngo abantu bavuge ngo muceceke ahubwo barakwiye kuvuga no nibisohoke dutangire ya zero aka karengane tugahagarike niryo somo ngiye numva nakuramo n'abo bantu badacecekesha abantu bagomba kuvuga ahubwo ukuri
bagafasha bari aba victime kurangiza day yawe y'abantu babo bagize bakabafasha ahubwo nge mbona ikintu kiza kuko bizaba bitangiye azero bitagira umwe n'ubwinge bwa nyabwo muri bya bice by'u Rwanda by'abanyenduga n'abakinda mu babo mu majyaruguru mwari muse mujanga utwo turere twose tw'u Rwanda twavuga rumwe gute ku kibazo cy'abantu bishwe nyuma ya kudeta muri 73 umuco wo kuvuga kuri wakwimakazwa gute no kwitonda buhoro buhoro ukigisha abantu kundi ugahindura uburyo bwo kwigisha ukigisha abana ko bazi ibibazo utabafukiranye cya kabiri umuntu uvuga ngo kuvuga ingoma ya Habyarimana cyangwa ya Kayibanda yumva ari uguteranya abanyanduga n'abakiga n'ibindi wo warakikinira ntabwo ari ibintu umuntu yatendaho cyane kuko uwitwa Kirambere barahinyura yanditse igitabo muri 1988 niwe wa mbere wagize Habyarimana hagaraga kandi ngira ngo yari mu majyaruguru urakoze mwarimu Josias Semujanga mu gihe gito dusigaranye reka turebe irindi somo twavana muri ibi biganiro byashoboka gute kugira ngo uburenganzira bwa kirimwa muntu bube ari bwo bushyirwa imbere mwarimu Gasimba urakoze Veniste genda gira ngo ngire icyo mbivugaho mpereye ku byo professeur Semujanga yavugaga kuko cyo ni ikibazo gikomeye cyane we aravuga ati byanyura mu nzira y'uburezi kandi byavuga koko nibyo ariko ndagira ngo mbibutse yuko abantu barwanyije akarengane mu by'ukuri si abana MS nta nubwo navuga ngo ni urubyiruko muzi mfashe nk'urugero kuri Maritere Kingi ni ukuri burya abantu bagiriwe akarengane babafite uruhare runini mu kurwanya ako karengane kuko akarengane mu by'ukuri umenya yuko karyana iyo kakugezeho kandi ntabwo karwanya wihorera wihimura ndakurikiza nk'ibyo Bizindoro yavuze ijambo ryiza cyane yavuze agaragaza ukuntu yabanye ukuntu yiganye n'umwana wa Habyarimana umwana bamutekeramo bamukirigita bamubeshya bavuga ngo Bizindoro zamugira naba zagira gute ariko akavuga ati naramubonye sanga ari umwana dushobora gufatanya kugira ngo isomo twavana muri ibi byabaye kandi bikatubera igisubizo nuko haboneka abantu batinyuka kwamagana bakemera bagafungwa bakemera bakamburwa imyanya bafite iryoshye bakemera bakicwa ariko nimbura ubutabera buriya bwanditse mu ngingo zigera hari kuri 20 n'izindi mu itegeko nshinga ryacu bukubahirizwa kandi n'icyo gihe abantu bicwaga amategeko abarengera ariko bo bakica bakurikije amabwiriza bahabwa amabwiriza anyuranije n'amategeko rwose ndumva abanyarwanda bafite inshingano ikomeye yo kureba ukuntu ari amateka mabi twagize ndetse akagenda anatutumba akadukurirane akaza no gukururana genocide byaba byiza ari uko abantu aho bari buri gihe bajya batinyuka kwamagana ikibi nibagire ya solidarite nibagire bwa bwisungane mu bikorwa by'ubugome ndatekereza nk'ukuntu nandika isarusahuzi muri 87 wenda icyo gihe hari hashize igihe abo banyapolitiki b'igitarama bishwe ubwo zose nabyo navugaga ariko namaganaga ibintu by'ubusahuzi ndatekereza ukuntu inkuba zakubise ngo nateye ngo micumu nagize gute ariko yewe aho kugira ngo binshi intege byaranyumbase mu mitekerereze yanjye ni ukuri abantu bakeneye kwiyubaka mu mitekerereze yabo bakumva yuko iyo utamaganye ikibi ahuri iyo utamaganye ubugome nawe uri umugome uba uri umufatanyacyaha nk'ubu ngubu rwose ndumva abantu dukwiye kugira iriya solidarite morale ya ziriya mfubyi hari n'uwo nabonye muri biriya biganiro mujye mutanga hari uwo nabonye wamenye se yabimenye ubungubu imbere na mbere iryo somo twavanamo ni ukugira empati
ampati kwishyira mu mwanya w'undi ngo umusonga w'undi n'ukubuza gusinzira nuko abanyarwanda bavuga nyamara umusonga w'undi wagombye kutubuza gusinzira ari byo na professeur Sebujanga yavugaga ati inkoni ikubise mukeba uyirenza urugo na ndabona icyerekezo cy'amasomo ari cyo ngicyo navuga byinshi ariko ntabwo nshaka kwiharira ijambo. Urakoze Jean-Jacques Bosco wakunganira ute mwarimu Gasimba uhereye ku ijambo avuze kwisungana mu byiza n'igitekerezo atanze kucyageza abatavuga rumwe ku bwiyunge. Urakoze Venuste wavuze uti ese ko turi kugana ku bumwe n'ubwiyunge kandi hakaba hari inzigo kigana nduga byagenda bite ariko wareba ugasanga uko abanyarwanda twakuze sinzi genda ko nkomoka mu Murera mu Ruhengeri ugasanga iyo nzigo irahari ari mu bantu bose ku buryo kubera ko abantu bikekana banarakaranya bakavuga bati mwebwe sha mwatwice abantu muri abantu bo mu Ruhengeri cyangwa muri abakiga no mu nduga iyo nzigo irahari ngewe nayikozeho ubushakashatsi ibi byose twavuze nabivuzeho ndanabisesengura cyane Professeur Gasimba aravuga ati dore amasomo tugiye gukuramo kwamagana ikibi no gufatanya ariko ronge nkakeka ko tutatoboye ngo tuvuge icyo washatse kubaza wavuze uti ese ko twumvise muri bino biganiro hari abantu biciwe cyangwa se babuze abantu tukaba twarumvise n'uruhande rw'ababibonye kugira ngo tutabita ko hari abantu bishe ibi ngibi byaduhaye iki amasomo twabikuyemo twanakuramo nuko muri rusange abantu biciwe bavuze kenshi ari bizindori ari n'abandi twaganiye yenda bafite icyo kibazo cyo kuba bariciwe baravuga ntabwo dushaka guhora ni ukuvuga ko ababibonye nta n'ubwo bagombye kugira ubwoba ngo bazatujyana mu nkiko iyo abantu batangiye kuvuga ngo bazatujyana mu nkiko nkeka ko batarumvise ibiganiro byabaye byose ibiganiro byarasobanutse uko ahantu tugeze noneho ubwo bakavuga bati bariya babibonye bagombye kuza bakavuga yenda ibyo bazi neza baganira n'abiciwe aho ngaho niho kugeza ubu ngubu tugeze noneho rero sinzi ukuntu abantu iyo bavuze ngo inzigo kiganduga ndagira ngo mbibutse mu bushakashatsi bwanjye ko nta n'uturere twitwa kiga tubahoretse kamwe k'ibyumba nakitwa nduga kamwe k'igitarama gusa mu Marangara ahubwo twe mu bushakashatsi bwanjye n'abandi twasanze ko haba amajyaruguru n'amajyepfo ariko ntibikomatanye noneho nicyo nashaka kuvuga ni kimwe gusa bikenge abagabo umugabo rero tubisobanuye bivuze iki ni umuntu urangwa n'ibikorwa imico n'imyifatire nakwita y'ubupfura cyangwa se y'ubunyangamugayo aho tugeze ubu ngubu abo bagabo rero bagomba kwicara ahubwo bakavuga bati se koko hari iyo nzigo kiganduga reka tuyiganireho niba dushaka ubumwe n'ubwiyunge buramye ku buryo abantu bavuga bati twabonye uko byagenze muri bano bantu turi kuvuga 56 bishwe hashize imyaka 47 ntabwo turi kwihorera turi abagabo ntabwo dushaka kujya mu manza twatanga imbabazi ariko turakeneye ko byabaye abandi bakaba twarabibonye ariko bakabivuga ku buryo busesuye bunahoza n'abantu cyangwa se bubaha amakuru bashaka hakenewe ko abantu bose baba abagabo cyangwa se bakagira ubugabo bakavuga ukuri kuko ukuri niko kubaka naho narangiriza. Ndagushimiye Jean-Jacques Bosco. Kayisire Mukundente, hari icyo wongeraho ku byo avuze? Oui, nanjye naho hantu ndi ntabwo ushobora kwiyunga n'abantu mutavuze uko byagenze. Iyo bavuze buryo ubwiyunge nicyo kibazo ntabwo ari ikintu urenzaho abiyunga n'abantu bafitanye ikibazo ubwiyunge bwa mbere ku muntu w'umuvictime ni ukumubwiza ukuri niko kuri kwa mbere gushobora kubabaza ariko ugomba kuvuga bakeneye iki bakeneye kumenya abantu babo bapfuye aho bari uko byagenze bakamenya ukuri noneho bamenya ukuri noneho bakavuga ati noneho twicare rero dukore iki muri uku kuri hakavamo amasomo birasaba ko abantu babwizanya ukuri bicara kuko n'ubundi nta n'ubwo uzasubira inyuma ngo ugiye gusaka justice ariko ukuri abo bantu baragukeneye ni nabwo bwiyunge bwa nyabwo ntabwo bwiyunge burenzaho ngo two kubivuga ngo tubiceceke ntabwo bishoboka nta n'umuntu ugomba no guhishira ikibi agomba kukivuga uko ari yakizira akakizira ariko akakivuga uko kiri numva ari icyo kintu nabivugaho. Tugeze ku musozo ngiye kuzenguruka nsaba buri wese kumbwira mu magambo make isomo ribumba ibi biganiro byahaye ijambo imfubyi n'abapfakazi ndahera kuri wowe Professeur Semujanga. Icyo
kwa kura mbo ni vyo mwavuze mwese nuku ingomeni kubisa mwenzu rugo nono kajerajezu uburyo ahuri kujiti chavo bakira ho vyo vita la mohal example sinshaka kuihorera ndashaka ukuri ariko kuri kubonetse simbona uburyo umuntu uzahuza abanyandugana cyangwa amajyaruguru n'amajyepfo kuri icyo kibazo ingome ya Habimana yahekuye abantu benshi. Reka nsabe Jean-Jacques Bosco agusubize kubera ko niwe wazamuye icyo kibazo kandi avuga ko yagikozeho ubushakashatsi busesuye. Jean-Jacques Bosco, nge nakurikiye byose ibiganiro mwakoze hano ku ijwi rya Amerika, nanone yenda ntabona kanya ko kubashimira, nongeye kubashimira mwebwe ijwi rya Amerika. Mu kiganiro kigera nko mu biganiro bibiri bya nyuma bishize, uwitwa Komanda Burasa ariwe wakoraga ibyo nakwita itohoza ry'ibyaha byakozwe, yavuze ati ubundi je ni ko yavuze Burasa ubundi je numvise ko hari n'uburyo bwo kugira ngo abiciwe cyangwa se imiryango yariciwe baganire na bariya babizi, no kuvuga bariya bari mu butegetsi bwishe cyane twita ubwishe bw'ingoma, aribo bariya baserubuga bariya basimba n'abantu bitura n'abandi babibonye bari mu rugo butegetsi cyangwa bari bakuze bari batangiye kugira ngo babireho babwire abana n'imiryango cyane cyane kuko abari abana icyo gihe n'abagabo bari bashatse n'abantu babaga. Ibyo rero ni ukuva ko ntibazabura, ndetse ahubwo nawe wagumye no gutangira kubitekereza nk'umuprofesori ukavuga uti se kwiba ari ibibazo by'abagabo nk'umuntu w'umugabo nanjye nazatanga umuganda mu bitekerezo gutyo. Ibyo rero ntabwo bibuze, ahubwo ikibazo ni ukuvuga bati kuki biri gutinda ngo abantu babiganireho, kandi ikibazo cyaragihagaragara kitakiri na tabu nk'uko Venus yabivuze. Ntabwo rero abantu babuze nako nagusubiza urebye muri sajibiri ahubwo byateye imbere. Kayisire Mukunde Nte, ijambo risoza. Ikintu narangirizaho ndagira ngo ndabona nshimire ijwi rya Amerika ko ryahaye ijambo aba victime. Ni ikintu gikomeye cyane, ndabitsindagira, ndabizi icyo bita karengane, ndabizi kuba umu victime, byose ndabizi. Niyo mpamvu ndashimira ko mwahaye ijambo aba victime bakiriya gihe. Ikintu mbifuriza nuko bagira, ndabivuga mbikwiye ku mutima, nuko bagira ahantu bibukira babo bakagira urwibutso rwabo, bakagenda bakashyira indabo, bakabasha no gukora ubwiyunge bwa nyabwo n'abo bantu babiciye, bakabwira abantu babo babashyize, bitavuga ko ari ugusubira inyuma. Ikindi kandi bikaba n'isomo y'igisomo ndarivuga ndaritanga kugira ngo abanyarwanda bajye basubira inyuma barebe ibyabaye byose, ngira ngo abantu babikoze n'amafamiye yabo nuko kuno gutinya kubivuga ubu ngubu batari biteguye ko nyuma y'imyaka 40 bari abantu bashobora kuvuga. Aho ngaho ni ryo somo nakuramo. Umuntu wese wica iki gihe n'ikizaza buri gihe ajya amenya ko arishe, ariko asiga abavandimwe, asiga abapfakazi, asiga imfubyi, abo bantu tutari ibyo bakuze birabagaruka. Nicyo kintu narangirizaho, kandi murakoze kubona mwarakoze iki kiganiro. Ngira ngo ni byanatubere isomo no ku bantu bose n'abari ku butegetsi n'abashaka ubutegetsi ngo babone ko amaraso arasa makomondi mu Kinyarwanda. Murakoze. Urakoze nawe. Tugeze kuri Professor Gasimba, wanditse umuvugo wise indege y'ubumwe. Iyo ndege usanga hari abashobora kuzayifata ikagira aho ibageza? Urakoze Benoist, ariko nuko nayanditse amenya nagiye kuyizira nayo, ariko rero aho kunigwa n'ijambo wanigwa n'uburi bwiye. Reka mbere ku byo Clarisse avuze, nanjye nanzura twerekeza kuri ubwo bumwe burashoboka. Ikintu navuga ni uko abicanye muri kiriya gihe bishe urubozo bariya Banyagitarama, abo bantu nabo bapfuye nabi, kuko amaraso arasama arabyibukije. Bafite ibikomere byamaze igihe kirekire, byabaye umufunzo, bafite agahinda. Ariko rero icyo umuntu yavuga ni uko twebwe reka tubabarane nabo, tubabarane n'abababara, niko n'ijambo ry'Imana ritubwira. Twishimane n'abishima, ariko bishima mu bikorwa byiza, hanyuma dufatanye kubaka ingoma y'amahoro. Ntabwo mvuga ngo kubaka ubutegetsi, kuko ingoma y'amahoro ishobora kuba ifite ubutegetsi cyangwa iri mu bantu, iri mu mitima y'abantu, nk'uko bivugwa ngo ubwo intambara ivuga
bitekera mu mitima y'abantu aho mu mitima y'abantu no dukwiriye gushakira intwaro z'amahoro reka dushakire intwaro z'amahoro mu mitima yacu kugira ngo tutangire twubake kuko u Rwanda rwiza u Rwanda rushimishije buri wese nta kureba akarere nta kureba ubwoko nta kureba urwego rw'imibereho ari ukureba gusa yuko ari umuntu hanyuma ndetse akaba n'umunyarwanda murakoze Professeur François Xavier Gasimba Munezero ndagushimye cyane kuba waje muri kino kiganiro ndagushimira cyane kandi ndashimira rwose umurimo mwakoze wo kwibuka bari abantu mukabaha ijambo bari ya bibasiwe n'ubwicanyi bw'abanyagitarama mukomeze mukomerezaho hari byinshi tukibategerejeho kugira ngo mujye muvuga murwanya akarengane turi kumwe rwose kandi turashimira n'abatwumvise bakuri iki kiganiro ndagushimiye nawe Jean-Jacques Bosco uri Vancouver muri Canada ndagushimiye bwana Venus Nshimimana n'ijwi rya America mwagerageje guhoza amarira yaziriya mfubyi n'abababaye muri biriya bihe kandi nanone nkabangira ngo nsaba abanyarwanda ko baba intwari bakaba bagabo ntitukomeze kuba inkomo mashyi abantu bagasiga umurage mwiza ku binyejana by'abana bazahaza nawe twari ku kiganiro murakoze kandi ndagushimiye nawe professeur Josias Semujanga murakoze Venuste Nshimimana na Voix d'Amérique ya kizeho iki kiganiro ari amateka ntabwo yarazwi neza yaradufashije kumenya ibyiriya ngoma ariko cyane cyane ibiganiro mutanga bituma abantu birushaho gutekereza kuko bibwirwa abaturage benshi ariko icy'ingenzi nuko haboneka abantu bavuga ko ibyabaye umuntu abyibuka ariko agira ngo abanyarwanda u Rwanda ruzatera imbere tuve mu makimbirane n'ubwicanyi twabayemo Unyemerere nawe Clarisse Kayisire mukunde nte ngushimire umusanzu watanze. Murakoze Venusti ndashimira n'ijwi rya America ryakoze ibi biganiro mwahojeje amarira abantu benshi hari ikintu nafashemo cyane cy'ingenzi cyavuyemo kiza cyane ndibuka Dr. Christine Uwimana wamenye umubyeyi we nyuma y'imyaka 47 birerekana akamaro ibiganiro byanyu byagize. Bitanga isomo ku bantu bose abagirira nabo abantu abica abantu biduha isomo ry'uko uburenganzira bwa muntu n'inshingano ya buri wese n'inshingano y'umunyarwanda mwarakoze cyane kandi turashimira n'abatwumvise ndanashimira nawe twe turi kumwe mu kiganiro abantu tugasangira urupfu no kuramba subiza agati mimpembero wibaze nawe bambe kumubano bantu Kumuje kumva ijwi ry'America ikiganiro cy'uyu munsi ni hano tugisoreje Etienne Karekezi ndagusaba nguzu ugeze kubatwumva ijambo risoza Birakwiye Veniste ibi biganiro ni umusanzu ijwi ry'America ntitwavuga byose ngo tubirangize ntitwabasha no gukemura ibibazo bamwe mu batwumva baba bakomeje kwibaza basigaranye ibi biganiro ariko tubaye tubicumbitse gusa ntibirangiye tuzabicubukura igihe kigeze ndashimira byimazeyo abashyitsi twagane nabo uyu munsi n'abandi mwumvise mu biganiro byashize batanga umusanzu wabo nanone by'umwihariko ndashima umuvandimwe twavuganye ku ikubitiro akangizaho iki gitekerezo mu kwezi kwa gatandatu 2015 hashize imyaka itanu namwe mwagiye mutugezaho inyandiko zitandukanye mutugeza ku bandi bantu ndabashimiye akarusha ariko ndashimira cyane mugenzi wanjye Venuste Nshimiyimana wemeye gukora ibi biganiro kubera igihe byamutwaye ubushake ubuhanga bw'umwuga ubushishozi n'umutimanama yakoresheje ndabasabye ngo mumfashe tumwifurize umwaka mushya muhire wa 2021 namwe mwese uzababere ukuri ubworoherane n'ubwiyunge hano i Washington DC mwari kumwe nanjye Etienne Karekezi mwese murakarama